Shalom muvandimwe, ngufashe igitondo cyiza, umunsi mwiza, igicamunsi cyiza, umugoroba mwiza, ijoro ryiza bitewe n'aho uri. Ijambo ry'uyu munsi dukomeje kwiga Bibiliya. Ijambo ry'uyu munsi risanga mu gitabo cya Zaburi igice cya mbere, umurongo ni uwa mbere. Ahanditse ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Nshuti muvandimwe, urahiriwe uyu munsi niba wigengesera mu bo ujyana nabo. Urahiriwe muvandimwe niba witandukanya n'inshuti mbi. Ubukristo bwawe bugomba kurangwa na sacrifice, bugomba kurangwa no kwitandukanya n'ibintu bimwe na bimwe, kubihara, sacrifice, gutanga ikiguzi. Kandi mu byo tugomba kwemera ni uko tugomba kuba gusacrificinga ubucuti bubi. Ndagusaba nshuti kugira ngo uyu munsi witandukanye n'inshuti mbi. Reka dusenge. Mana yacu, tuje imbere yawe, tugusaba imbaraga kugira ngo Mana udushoboze gutandukanya n'inshuti mbi. Dusoze Mana gutandukana n'inshuti zitujyana mu byaha. Genderera inshuti, genderera uyu muvandimwe, umushoboze kugira ngo batandukane za nshuti Mana zimujyana, zimushora mu byaha. Mushoboze, dushoboze mu izina rya Yesu. Amen.